mbahaye ikaze kuri Kigali Detox. Iyi weekend ibyo bimeze bitera? icyo nakubwira ni uko iyi weekend ewana yahiye kabisa. Gusa mbere y'uko ngira ikindi kintu mvuga, reka mbanze nkumvisha aka kantu. Ubundi umbwire uyu muntu mu by'ukuri uvuga bino bintu, umbwire ukuntu uyu muntu uri kuvuga bino bintu mu by'ukuri nimba yishimiye, aretse wumve. yakiriye neza. Nakiri neza. Njye ntabwo yandunguye kuko nari maze igihe nyizi. Oya se. Ari na riseri yatandukana n'umuntu akamwereka uwo musimbuje. Ntabwo zitandukanye kweri, reka nta n'inshuti yanjye. Ni inshuti yanjye magara. Nta kintu na kimwe kiwe ntabanzi. Bo ntabwo ari 100% hari utuntu tuba turi play. Of course. Ariko icyo ibyo bintu nabimenye kera. Nuko bwo mu kwa munani nari imbuzi. Okay. Yaricaye arabinyereka arabimbwiraho. Ntabwo byantunguye. None se urukundo rwanyu ntarwo ari rugusha? Ntabwo twakundanaga by'urukundo, love, girlfriend, boyfriend. Oh yes. Yari inshuti yanjye, best friend. Ntabwo byigeze bikubangamira wenda mu buzima busanzwe cyane ko wambwiye ko Iki gihugu ngo ni emi nacyo cyo kugiye. Iki gihugu cyo bagira ngo ashobora kuba harimo nk'akantu iki gihugu. Nanjye numvise harimo akantu. Sinzi niba wumvise ukuntu Aisha yabivugaga. Ngo umuntu ngatandukana n'umuntu ngakamwereka ngo nubwo yamusimbuje nyine ukumva kiri kumujomba akantu. Reka nkomeze wumve. umaze imyaka 2 ufite boyfriend kandi mu myaka 2 byaravugwaga. Ntabwo byigeze bikubangamira mu buzima busanzwe bwa relationship? Ntabwo byabura kuko iyo ukundana n'umuntu arakubwira atari ko biraho gusa. Kandi mu by'ukuri buriya iri ni n'ahandi hantu duhura usibye kuri uno mu biganiro. Nta handi hantu duhurira. Buriya ntiyanagusura cyangwa umusura. Aka video nuza kukareba ko gihe uretse ubona ko uyu muntu bita Aisha yababaye. Oya nanjye nyikumva rwose aka video harimo akantu kuko kubabara ukuntu, ariko kwa kundi umuntu arenzaho nyine nta kindi kintu yarenzaho akakarenzaho, ariko yababaye. Aisha witubeshya, Aisha wababaye. Aisha wababaye, ahubwo sinzi agahinda ahantu uri bujye ngo kagushiremo, ariko wababaye. Save the date yarayizi gwashize igihe kirekire. Hano arabeshya Aisha. Reka nkomeze wumve. Aho nta ni hara honyine njye nawe tuhuye. Byarangiraga buriya mwavugaga kuriya bikarangira hariya, niba nta wundi mutumirwa afite akamereza lift akangeza wenda nko mu rugo. Naho hantu ngera rero. Iyo lift se ubwo? Iyo lift se siva kuri no migeye Nyamirambo. Okay. Mu rugo. Nawe ataha akomeza agenda. Yego. Yeah, save the narumiwe. Cyakoze nyine aduhaye show. Ubona ko muri iyi weekend abantu hari gushya n'uyu nawe n'indi nkuru aduhaye nyine. None se wabigenza uti? Nyuma yuko Irene yaduhaye inkuru yuko agiye gushyira amago umuntu, Aisha nawe ari gukomeza duha show. Aisha nawe ari gukomeza duha show. Bigaragara ko Aisha ariko atishimye. Nubwo Aisha ntago yishimye, nubwo ari kubeshya, ariko Aisha ntago yishimye. Ari kubeshya ngo ntago ngo byamutunguye ngo iki, ahubwo ashobora kuba yaramukundaga wenda n'uwo muntu ashobora kuba yaramuzi, sibyo? Ariko atazi neza ko bizaba byo nyine ku buryo yamushyiramo. Bizaba ari ibintu biri seriye ku buryo byageraho bashaka. Avuga uti wenda nzakomeza mugendeho mpaka ari njye wahisemo, ariko nyuma n'ubundi bije kurangira witwa Irene yidekaraye. Gusa ni igikorwa cyiza Irene yakoze, ni igikorwa cyiza yakoze, yagaragaje ko kabisa hari indi ntego afite mu buzima. Irene rwose aciye impaka, ntabwo yashaka gukomeza kujarajara mu bintu by'abakobwa n'ibiki bamusiga icyasha. Atweretse ko nyine ari umuntu w'umugabo. Gusa Aisha reka mwihanganishe. Mwihanganije kabisa. Nta kundi yaragerageje ariko yaragerageje nta kundi nyine niyihangane. Gusa ku bakunzi be ntibantera amabuye ibintu niko byagaragaraga. None nabigenza nte? Oya nabo barabizi nibijijishe, barabizi ko Aisha ari ukuntu yarakundagamo Irene, ariko buriya na Irene nawe nubwo agiye gushaka nawe nikazabura, kuko nawe ari ukuntu yakundagamo Aisha, turabizi. Buriya se hari ukuntu yakundagamo Aisha. Tukavuga ko noneho Irene ashobora kuba akurikiye amafaranga. Irene amafaranga none se urumva amafaranga ntabwo yabura kuba yakurikiye. Irene ntabwo yaba akurikiye amafaranga kuko Irene yari umukire. Irene ni umukire, reba ku manajinga bariya abantu bose. Irene ashobora kuba akurikiye visa. Ashobora kuba akurikiye visa ashaka kujya kwiturira. None tuvuga yuko bariya abakobwa na bariya abantu bose yarebereraga na ziriya filime byose bigiye guhita bizima. Ntabwo biri buzima 100%, ariko birasubira inyuma. Urumva umuntu yashatse kandi umugore ari hanze, Irene ari mu Rwanda, bizaba ngombwa ko ajya kumusura cyangwa se yimukireyo.
ibyo byose hari ibintu bye bigomba guhita bidindira uko byagenda kose cyane byanga bikunda hari ikintu kigomba gusubira inyuma. Ahanini abantu benshi bavuga ko abashatse abadiyasipora bakurikiye viza wenda hari nawe wasanga ari muri uwo mujyo ntawamenya ariko buriya nawe arashaka viza. gusa Imana izamufashe ntibizabe nk'ibya Safe aba akunze umuntu bya nyabyo atari ukuvuga ngo akurikiye viza, kuko Safe twabonye ukuntu byagenze. Safi nawe yarakurikiye imitungo turabizi yarakurikiye viza ntabwo iby'imitungo mbizi. Uriya mukobwa ni umukire, kuba ari umukire ni umukire. Ese mu mboni zawe urabona ubukwe bwa Irene burasiga iki muri MI? Mu mboni zanjye rero nk'umusesenguzi uko mbibona, ubukwe buraza gusiga ibintu bibiri. Icya mbere buraza gusiga uwitwa Irene agiye muri Canada, nk'uko twabivugaga ashobora kuba yaramukunze akurikiye viza. Gusa ntabwo ibyo ngibyo nabimwifuriza, nta nubwo ari byo umuntu wese yagakwiye kuba ari gukora. Ikindi biraza gusiga MIE Empire imeze nk'isenyutse. Gute isenyutse gute? Izakomeza ikore mu minsi ya mbere gakeya, twakunze kugenda tubibona no ku yandi matimu ko amagurupe uko byagiye bigenda, sibyo? Izakomeza ikore gakeya ariko izagera aho ngaho irangire, kuko sintekereza ko Irene azafata umugore akamurekera muri Canada narangiza yicare hano mu Rwanda. Aze kumanaginga ba Vestina na Dorcas. Afite n'amafaranga menshi yego, sibyo? Yanabikorerayo, ariko igihari cyo ni uko umuntu yasiga bishinze, ntago bamarana kabiri. Ariko ashobora no kwimura ibintu bye akabijyana i Burayi. Birumvikana, ariko kubera ko buriya gukorana n'umuntu mu ntera mutegeranye mubura n'ukuntu mushobora guhuza ibitekerezo, bityo rero bikarangira habayeho gusenyuka kwa timu. Sinzi nimba uri kubyumva. Ndabyumva, byo gukorana n'umuntu mutegeranye ni ikibazo. Uko ngende kubibona nuko nguko byanze bikunze biraza gusiga MIE Empire tutakiri kuyibona, by'umwihariko b'abakobwa bo yajyaga managing, urabona ko hajemo ikintu, sinzi nimba uri kubibona. Bari abakobwa nabo hajemo ikintu kimeze gutyo, kuko Vestina yarashatse. Nyuma y'uko amaze gushaka ntago ibintu byongeye nyine kumera nk'uko byari bimeze, ko byagendaga byihuta basohora indirimbo buri gihe. Urabona ko nyine byanze bikunze hari ikintu cyagabanutseho kuri feme yabo. Uko byagenda kose yagomba kuzamo agatosi. Iyo umuntu ashatse yari ukuntu agira izindi nshingano nyinshi zituma atabasha kugira kunoza ibyo yakoraga mbere neza. Noneho haje kuzamo n'ibibazo, twabonye ibyanditse ku mbuga ze, nubwo wenda nashaka byo kubyinjiramo cyane, ariko nabyo nibigaragaza yuko mu rugo rwe ibintu bitameze neza, ntabwo ibintu bimeze neza kuri uriya mwana witwa Vestina. Gusa iyi nkuru nanone ikaba isize ikindi kintu cy'uko tubonye ko Irene ari umugabo nyamugabo, kuko abantu benshi baravuga ati byanze bikunze azashakana na Dorcas, ariko bije kurangira yidekara yerekanye umukunzi we wa nyawe. Rero umuntu Aisha, umuntu Dorcas, n'abantu navuga ngo bashyizwe mu majwi cyane ko bashobora kuba babana n'uwitwa Irene, ariko birangiye tubonye neza ko Irene n'ubundi ari umugabo nyamugabo uzi gufata icyemezo. Irene atweretse ahantu kuri buri muntu akweretse ukuri, nta kintu aba atakweretse cyane. Reka tuve ku nkuru ya Irene ubwo twigire ku ya Bushari. Bushari waba wamenye ibintu byamubayeho? Bushari nawe ari kuvugwa cyane. Ewana, Bushari ni umwe mu bantu navuga ngo kuri iyi mihanda kabisa bari kugenda bayishyushya. Hano umuhungu bita Kabarankuru yamanutse ajya kuri YouTube channel avuga ati mu bantu 20 b'abaraperi mu Rwanda Bushari ntago agomba kuzamo mu baraperi. Urabibona ute? Bushari yakoze hit nyinshi turazizi. Sinibaza ko Bushari mu baraperi 20 atagomba kuzamo. Uriya mwana wabivuze tugomba kureba. Nge uriya Kabarankuru muzi muri za 2020 guhera 2020 ndamuzi uriya mwana Kabarankuru. Nge Kabarankuru nibwo bwa mbere nemubonye. Nibwo wari umubonye kubera ko n'ubundi byari byaranze muzi muri amarushanwa ya Rocky, ndetse yigeze no kumumanagingaho. Ubu ngubu ari mu biganza by'uwitwa Dumba, urabizi? Nshobora kuba nabibonye ukuntu ndimo nirukanka, ariko nabonye ko iriya saga yatewe na Dumba n'uwo bita Kasuku. Dumba buriya ni umuntu uzi promo cyane ku rwego rwo hejuru. Buriya wasanga nawe wamugiriye iyo nama yo kumubwira ngo genda ubushombemo ako kantu ka Bushari urahita ufata.
kandi uri kubona ko byatangiye no kurya. byatangiye kurya buri iyo uvuze ku muntu munini cyane abantu batangira kugukurikira cyane bavuga ati se wowe uzanye iki. Bushari buriya ni umuntu utagira ipfana kumuvuga nawe aba agomba kukuvuga uko byagenda kose. Bushari aza kumusohora nka episode 10 amuvugaho kuri Ampeti. Ariko nanone hari n'amakuru y'uko bishobora kuba byaturutse kwa ba Godfather. Nyine urabizi Godfather ukuntu ajya akorana na aba Jay Skizzo na n'uri kumanaginga uri kumanaginga n'Umupeti. Akaba aribo bamwohereje ngaze avuge kuri Bushari. Bo bafite izindi mpamvu zabo utamenya ku ruhande kugira ngo akaba ariho hano byaturutse kugira nyine batangire bazamure beef. Kuko ntago uyu mwana yakakwiye kuza avuga ngo Bushari ngo no mu bantu ngo icyatanu ngo no mu bantu icyatanu ngo Bushari ntago yazamo. Kandi Bushari yakoze hit nyinshi cyane, kandi niyo usubiye inyuma ukareba indirimbo ze akantu ko kandi ukumva lyrics ze, niho hantu tubona nyine umuntu w'umuhanga uzi kumva umuziki ndetse n'umuswa, kuko umuswa ntago ashobora kumva indirimbo za Bushari. Bushari akora hit after hit. Sinzi niba babonye indirimbo yasoranye na Kevin. Iriya uyivuga ni ibindi ni indirimbo idasanzwe iri mu njyana gakondo, ariko ari nacyo kintu hanini abantu bayikundiye kubera ko ifite umwimerere. Iriya ndirimbo iri mu njyana zirenze 2. Ni indirimbo ushobora kujya muri Nigeria bagahita bavuga ngo duhe korabo, kubera ko iyo ndirimbo ifite umwimerere utabayo. Rero usanga ari nacyo kintu n'ubundi kica abahanzi bacu binaha, kuko bigana aba ba Burna Boy, ugasanga Burna Boy nyine akora ibintu neza kurusha, kandi bagakwiye kudevelopa ikintu cyawe cyaha batazi, ahubwo bo bakaza ari cyo bakurikiye. Rero uzajya gukora Afrobeat, kandi Afrobeat ari abanyanigeria. Ikigaragara cyo uriya mwana yashakaga hit, nta kindi kintu cyatumye avuga ko Bushari ari umuswa. Bushari yakoze hit nyinshi turabizi, n'abantu bose barabizi. Bushari ni umuhanga ku rwego rutabaho. Ubuse karavuga ngo ibintu riribye ngo nta butumwa baburimo. Uzagenda wumva indirimbo yitwa Ku Gasima, n'umuntu wese umurikiye aze kugenda yumva indirimbo yitwa Ku Gasima, nashaka ashyiraho n'izindi zose ashaka, ubundi ayumve yitonze. Nzi ko hari ikintu ndibuze gukuramo. Ahubwo uwo mwana nyine Umupeti ni hit yashakaga, kandi ari kugenda bigeraho. Biri kugaragara ko ari kugenda bigeraho. Ese ubundi nkubaje gato, Bushari wamushyira nko mu baraperi bangahe nawe? Ubu tuvugana Bushari yaza nko muri batatu ba mbere yabazamo. Ubu tuvugana mu baraperi ba mbere beza dufite Bushari yaza muri batatu ba mbere, kuko ubu stage umuntu yihagazeho aka kanya tuvugana ni umuntu witwa Ishkevin. Ishkevin niwe wa mbere ubu kubera ko buri imibare igihinduka. Hari igihe umuhanzi bari mu bihe byiza bye, kuko hari n'igihe cyageze Ishkevin turamubura, ndetse akagenda anaririmba ibintu twavuga ngo ibi ni ibiki. Ariko ubu urebye ukuntu ameze ni uwa mbere, ndetse na Bushari nawe arahari kuko afite na EP hanze. Ngewe ku ruhande rwanjye numva Bushari namushyira ku mwanya wa mbere, kuko Bushari nta ndirimbo nimwe ajya asohora ngo nibe hit. Impamvu Bushari nshobora kumushyira ku wa kabiri, hari igihe amara igihe kirekire adakora. Nk'ubu mu mwaka wa 2024 na 5 nta ndirimbo yigeze asohora. Nta ndirimbo nimwe afite muri 2025. Nta ndirimbo yasohoye. Nizo yasohoye zishobora kuba ari amakorabo, ariko ndumva nta ndirimbo Bushari yigeze asohora. Rero bityo kubera kudahozaho, bigatuma numva namushyira ku mwanya wa kabiri, bitandukanye na ba Ishkevin. Ishkevin arakora. Undi wenda nashyira ku mwanya wa gatatu hafi aho, usanga ari ba Kivumbi, ariko Kivumbi burya ntabwo ajya mubara nk'umuraperi. Ba Kivumbi buriya ashobora kuba aririmba ntuzazi. Igice kimwe n'umuraperi, ikindi n'umuntu uzanye agenda avangavanga, ariko ubundi we akubwira ko ari umuraperi. Iyo umwibarije ukamubaza ati Ishkevin ubundi kuko akubwira ko ari umuraperi. Ahantu nshingira nk'igihembo bigeze kumuha ejo bundi mu Isango na Muzika bamuha igihembo, we yavuze ko atari agikwiye. Ibyo ngibyo byaturutse ku witwa Bulldog, ubwo yari kuvuga ngo uyu Kivumbi ngo ntabwo ari umuraperi. We ntabwo yamwemeraga nyine nk'umuraperi, ahubwo iki gihembo ntabwo bari bakwiye kukimuha. Ariko Ishkevin nako uwo Kivumbi nawe yaraje aravuga iki gihembo ntabwo ari cyo wari ugikwiye, kubera ko we yabonaga ku giti cye nta bintu yakoze nyine birenze. Gusa na Bulldog nawe no mu haraperi mwiza, navuga ngo umaze igihe, ndetse hakaba n'icyo abantu bamushimira bavuga uti abo mwatangiranye bose
barazimye ariko wowe dore uracyahari. Bigatuma rero Bulldog nawe aba umwe mu baraperi beza. ubwo ushatse gufata bano bana baje muri iyi myaka itarenze 5 cyangwa 6 ukabashyira ku mwanya wa mbere, hari ba Bulldog, hari ba Riderman, kandi baracyakora nabo turababona. Iyo tugiye kuvuga ibyo ngibyo, wenda ku bakunzi babo ntihagire untera amabuye, ubundi abo ngabo ntabwo tubashyira mu bantu bagererana. Iyo tuvuze Bulldog ukavuga ba Riderman, yewe n'abo ba Fireman, bariya ntabwo bagererana kuko nibo batangiye ikintu.